yagusetse ikintu kimwe cyacekeje mu bintu byacekeje kijyanye na Perezida Kagame. Njye numvaga Perezida Kagame atantumira. Reka nkubwire Albert, niba ari umuntu wahuye na kaga bagusenye n'uriya musore bamuhora iki? Se kuki umwita bamuhora iki? Njye nuko ari bahageje ntacyo bampora. Yitwa ndetse yarariye ruswa. Ababishinzwe ni bamufate ibintu bibiri binsetsa buri kuko njye narabyiyumviye. Avuga ngo nyina iyo yahembwe arabimenya. Nimo kuvuga ngo iyo nahembwe kuko yavuga ukuntu nyina yagiye atinya cyangwa yanga inkotanyi. Aho ngiye numva umucyurisha nzi ko uwo Mutabazi cyangwa ari Arwaye. Tugeze rero kuri iyo ngingo ivuga ngo kuki umunyarwanda yagaragaje ko afite urwo rukundo ku gihugu cyangwa yagukunze mu ya ejo ndi nka Potre Mutabazi yanditseho Paul Kagame mu mutwe. Abantu bati wakennye ati ibwo n'uburyarya ati nibagwa akazi ngo nikukeneye inzara yakwishe. Kuki batumvise ko ari ugukunda igihugu bakumva ko ari uburyarya? Yewe nabyumva mu buryo bubiri. Akerekana amabere cyangwa kwerekana kwanyu ko wanyu. Kuko ntabwo usambana ari ukubonye ikibuno cyangwa ubonye hamwe kwa mukabandi ko kwanyu abaya. Ibyo ngibyo aruhungire heza ibyo niba yavuze gutya abizite wowe ukaba atari kubibona. Ntabwo arebera abantu bose abarebera nk'abandije. Wowe yavuze uko abyumva ni uburenganzira bwe. Ashobora kuba afite n'ako kantu na wewe ko kureba kumva yishakira uko abareba kumva aranyuzwe igihe mwene se amuzanye Maronga ngo ujyane ishaka wimenera rwose ntugire he jyewe Maronga nta somo na rimwe rijyanye n'imibereho y'abantu iyo ari byo yose nakwigira ku musore nk'uriya wumva ko umukobwa usa n'uwambaye amahenure niko wabyitaga n'ubu niko ngira ngo bikitwa ngo kubera ko yavuze gutya ntangiye mba ariko mbivuga oya. Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza, nizere kuri amahoro nta kibazo na kimwe gihari. Ni Albert Niyonsaba, ni Baraka TV. Reka nkwifurize kugubwa neza, utameze neza ihangane mu buzima niko bimeze, tubaho mu buzima busimburana, ibibi ni byiza duhangana nabyo nyine mu buzima tubamo. Reka nkwifurize kugubwa neza no kwihanganira ibihe urimo. Kuri kamera zacu tutabona umusaza tugiye kuganira naye, sinzi niba byemera ko ari ariko arasa neza. Ni Professor Maronga niwe tugiye kuganira. Bonjour. Urameze mu Gifaransa? Ni mu Kinyarwanda. Uvuga Igifaransa, ndavuga Igifaransa gusa. Ujye ndi umuhanga sha ntugire n'umbone gutya. Numbwira bonjour, ndavuga mu Gifaransa gusa. Ntabwo nzi kuvanga ibiryo by'imvange, impungure n'ibishyimbo, kera twabyitaga indabagire. Ntabwo ndi buvange indabagire zindi. Wowe uhitemo, niba mvuga mu Kinyarwanda, ndavuga mu Kinyarwanda gusa. Iki cyongereza cy'abanusha muri iki gihugu ni bake. N'abanusha Igifaransa ni uko. Ikinyarwanda bogi ni wenda abantu ushazangara amatika ariko ubwo rero nanze kugusubiza ariko kuvuze ngo bonjour ndanze ndavuga ngo waramutse nawe. Yes, ni Maronga ni umugabo kabisa ufite impamvu yatuma tuganira nawe. Ni profesa yigisha nta kaminuza n'imwe mu Rwanda atigishijemo, yabaye protokole muri presidence ya Repubulika yacu mu gihugu cyacu nyine. Urukumva rero dufite impamvu nyinshi zatuma tuganira nawe, ni umusaza w'inararibonye cyangwa agabyemera ko ari umusaza. Abantu baze barebe ikiganiro bwashize muri comment baranditse ariko ngo uyu musaza ngo akira gasore hari umukobwa wamucikaga ancikaze n'ikenera bayigaga se iki foya rega abanyarwanda n'abana beza ari ukuntu babaza n'uturu twishiye ariko ndindi ku muco yabo imeze. Abanyarwanda muri kamere mu mico ya kera abandi bakagenda bayivukiramo nkawe hari nibyo utazi rwose. Njye nabwira ariko abana murabarenganya ngo bishe umuco, ntabwo umuco bigeze bawica kuko nta n'uwo bazi nta n'ubwo arabicanye. Ariko uravuga ngo nk'ibyo ibyo ni ugutebya kw'abasore. Umukobwa wanca imbere icya mbere cyo usibye no kunca imbere ntabwo ari bamwe bagenda bahenereza b'ejo bundi. Nk'uriya njyewe mbonye n'umukobwa ugenda ahenereza asa n'uwambaye ubusa nka kuriya mbibona. Njye nagendaga gutya nk'abantu ari imbere yanjye nahagarara akabanza akarengiriya cyangwa nkasubira inyuma nkaca iyindi nzira. Ntabwo nabugenda mukurikiye mushaka bikiza ugamije ikiza kuki wahagarangara indarenga wabugira ngo ataguteza ibibazo watampenera ibibazo bihise atampenera umuntu se
mwebwe ngo murabafata ngo bavaje ngufa ngo bagucukikije ibyo ni ibibazo wowe witeye yewe nta muntu ahubwo wambaye ubusa wacyukishwa oya genda ubusore nkawe oya ahubwo nashakaga wawe nimbwira ntibite CD ntujya gusana mushiki wanje ntese ibintu bite nkagenda buke buke nkabona ko ari n'umuntu kuko ambwiye ati akabwe ngo tinguhe nari kubwandira kada nari kwirukanka ku muntu ubwirwa gutyo gahita gera gutyo umukobwa niwe waciye kure ukamugenza buke buke akanga akiyangisha ati wacu niba gutyo uwo niwe mukobwa njya mukobwa na mukobwa yambaye ugenda yambaye ubusa yakubwira ati ngaho ufata ku myaka ngiye irahari kuri yewe rwose abaneje ibaso ndavuga cyo icyo gihe ubunda ibibazo ngira nge naramukubita afa ariko ntawe namukubita amushaka wikeze ndamubwira ni mukobwa ari imbere yanjye nakwihuta nkamuseka kuko abambenera se ngo ngire ntindi ibiki aranyereka se ibiki icyabafite ni ariko ndabona ni imico ye ndenduka ni nk'ibyo uvuga ngo umukobwa ngo uciye imbere yawe ngo kere umukobwa ari guca imbere yanjye ngo nari kuncika ancika zana icyambere cyo ntawe nirukana bwa ariko ashatse kuvuga ko nari umu nari nzi gutereta niko babyita azi babyita gutongoza mu giswahili ntabwo ni wancika utese ibuncika gutese nari nzi kuvuga neza nari bogari n'ubu ndabize n'ubwo nshaje ndabizi ndabizi bwoze nabura kabogari ariko zigira ngo ari nka kera wandusha gutese ngenda baga ndambaye neza n'ubusirimu nkaba nzi kuvuga neza indimi nyinshi cyane nabona nakubwira icyongereza nkana kuryoshye nari umwana w'umutambyi ugendera ku karimi karyoshye ntabwo nzi gutukana oya nyanga hanyuma ejo bundi warukamoje akubaje gutyo rwose cyo mugira ati wowe nubyibwiriza ubundi niyagumye no kubikubaza uzamubwira ahubwo ajya azambaza warubikomoje ejo bundi ikibazo cy'imyambarire cyateje ibibazo uriya mukobwa baranamufunze gusa yaje kurekurwa gusa nabonye kuri Twitter bamwe mu bayobozi dufite hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda barimo ba Olivier Ndongere ya ambasaderi avuga ati abo bana no kubatoteza gusa naje kubona bakora bavuga ngo yabyanditse kera hashize ntago ari vubangaha we washyigikiye polisi ko yakora biriya bintu igafungura mukobwa yewe reka nkubwire Arubere soko twarya Arubere Arubere gi ntabwo nashyigikira polisi nta nubwo nayipinga polisi ifite akazi kayo igafite ukuntu gapanze gateye nuko ngo rero polisi ubwo ndavuga polisi nka institution none akagira mu bapolisi bamwe b'abanyamanyanga abimfura abanyamanyanga naho bataba mwisi yose burya bo ba ministri b'abanyamanyanga nuko muba mutarabafata abanyarwanda baravuga ngo igisambo ni igifashwe genga ni uko nguko rero nuko ariho n'ubundi burya basanzwe ari abaginga ariko kubera ko mwe mu batinya kubabwira cyangwa wenda mutabizi cyangwa iminsi yabo itaragera nimubivuge nibanagaragare ariko iyo bagezaho nyine w'umuginga arigaragaza uw'imfura akigaragaza n'abaswahili barabivuga ngo siku za mwizi ni arubayini kandi igisambo ni igifashwe nyine utangira kubimenya icyo gihe ariko ubundi baba ari aho bameze neza so ni burya n'abapasitoro no uze n'ujya wumva abapasitoro ngo bafashe abakirisito babo akabanza akakubeshya ati haleluya bose bavuga haleluya noneze ko bose kandi bibiliya bivuga neza yavuga ngo bavuga ngo mana bose rero bari mana ukagira ngo muhaguruke twuname haleluya ugasanga nyine abenshi ni abakomediyanzi ni abantu bakina imico gusa ariko nta buntu nta bupasitori barimo ariko rero abo nabo abanyarwanda bakongera bati umwe agira umukobwa agatukisha bose ntabwo nibyo kandi sibyo ahubwo we ni wowe ntukemere ko bagutukisha nabo nkabo rero nk'ibyo ni nibyo byose ngo kanaka yavuze ngo aruhungire heze ibyo niba yavuze gutya abizite wowe ukaba atari kubibona ntabwo arebera abantu bose abarebera nk'abandi se we yavuze uko abyumva n'uburenganzira bwe ashobora kuba afite n'ako kantu na wewe ko kureba kumva yishakira uko abareba kumva aranyuzwe igihe mwene se amuzanye ipantaro nkangu byanisha wimenera rwose umukobwa wimenera
Nase nk'umuntu ufite iryo jambo nyine cyangwa se bavuga ari kijyana cyangwa akumvwa na benshi ibyo byari ngombwa ko yabivuga gutyo nubwo kaba kamurimo ko yikundira abambaye gutyo byari ngombwa ko abishyira ku karubanda Albert wowe uragira gudeze ibibazo waba witwa uruhungire he cyangwa witwa ndiko waba witwa kose ntabwo icyambe nicyo wabukora cyari cyo cyose icyambe cyo ntabwo ni ntawe ndiwe ibyo tujye tubyumvikana neza wowe uje kubaza baronga gende mwarimu ibyo nta ukushidikanyaho n'igijano henshi cyane wose namwigishije ariko araba nigishije bakoranaga ntana bakubwira amazina yawe baba ministri ni nacyo kibazo cyagira ari nk'umunyeshuri umwe wari nigishaga umubona igishaka witwa Kayumba Doctor Kayumba Christopher ariko amaze kuba doctor ntabwo namwigishije hose namwigishije umwaka umwe gusa kandi si kuvuga ngo ubundi nuko tuba twigitwa abarimu ariko hari ibindi byinshi aba yabyigishije ariko kubera ko bakubaha ukamubwira utumva rero jyewe niko mbibona reka nkugire inama iyi system y'inkotanyi ndayizi kukurusha kuko jyewe nkamubwira nka experience ubwo nta muntu wambwira ngo ndushe kumenya inkotanyi nuko uri minisita wowe uvuye Nyamasheke cyangwa uvuye Rusizi cyangwa uvuye mu Rutsiro cyangwa uvuye mu Kinyaga cyangwa mu Gisaka wowe ngo nuko wabaye gafana cyangwa wabaye karasa uribaza kurusha kumenya inkotanyi oya kandi ndiyo jye ndiyo ndi mu batangiranye nazo ndizo nzahora ndiwe nk'akaririmbo k'abaporoso tugiye ndiyo inkotanyi nzahora ndiyo ndazizi uko zikora kandi nazo wowe ni hangaha ntabwo ari byo nakubwira ni dore principles y'ubukotanyi ni 1 2 3 kuko ari na manifesto none rero burya nk'inkotanyi ubwo sinzi ukuntu mbizanyemo ari ukuntu kera hambere ariko n'ubu niko bikora na tugendera kuri izi principles kumva uko zigendera uwo rero ushobora kuza ukaba umunyeshuri mwiza ukabyiga vuba ukabimenya ariko ikibi ni ugukandagira rubanda cyangwa se ngo wigire kuri igitangaza ujyemo ukore nkazo ubundi ugiye urya ubusasazi uzi ibyanzimo ariko iyo utangiye gushyanuka cyane wigira itangaza oya shaha iminsi ikora ibintu bindi mujye mugenda gutyo rero umenye ngo urifata neza gato ubwo ngarutse kuri icyo ngicyo ni nk'ibyo byose by'abakobwa kwibaza ngo runaka ngo ni wowe umuzanye ntabwo shahura ntakazi kawe reka muvuge kuko ni wabuzanye aho yati wowe ngo ntuhungire he jewe maronga nta somo na rimwe rijyanye n'imibereho y'abantu iyo ari byo yose nakwigira ku musore nk'uriya wumva ko umukobwa usa n'uwambaye amahenure niko wabyitaga n'ubu niko ngira ngo bikitwa ngo kubera ko yavuze gutya nanjye mba ariko mbivuga oya jye namubwira nka maronga nirata cyane nka porofesa kandi nk'umuntu w'inararibonye ujya kungana na se ariko niyo naba ndamukuru we ntabwo rero namureba ngo nuko ngo yitwa kanaka cyangwa ngo nuko akora akazi kanaka oya kereka bivuga ngo amategeko aho twumvi aho numvikana n'icyo wari uvuze yaba ari wari uvuze ngo nduhungire yarya nkunda ko nabonye abantu benshi bavuga iyo abanyamanyakuru baramamagara ngo nduhungire yavuze gutya ngo Businyi yavuze gutya ngo Tito we yifashe ibintu nk'ibyo ariko abo bantu murabashaka biki wowe uvuga uti itegeko riravuga guki nubwo ngo Tito yavuze ngo nduhungire yavuze ngo bamuhore iki yavuze ngo ngire yavuze ibyo bintu rwose abantu uvuga uti itegeko ry'u Rwanda rijyanye n'imibereho myiza kuko ukuntu twifata babyita imibereho myiza itegeko nimero iyi n'iyi y'imibereho myiza ivuga ko utagomba kugira gutya na gutya niko byagenze ibyo bikavamo ukongera ukagaruka cya kintu wabaza mu muco w'ikinyarwanda ese umukobwa kwambara akerekana amabere cyangwa kwerekana kwa nyoko wanyu ese ni bizima cyangwa ntabwo ari bizima icyo gihe rero iyo byiza gutyo uhita ureba umuco koko w'ikinyarwanda uvuga iki kandi umuco nimo kajyamo umujyana ku bandi jya wiheraho
ni wo muco mwiza umuco mwiza ntabwo rwa ngo uriya mugore wo kwa kanaka ngo yahenereje byo banzu uvuge ngo ari mama nyoko uko byara ahenereje wavuga ngo bamukomera make ubonye amabere ya nyoko hano nta kirimo wamukomera make hariya kwa nyoko wanyu cyangwa kwa so wanyu ubona ya marenga indikane ya so wanyu na bigena gute wakwiba ari byo niba wumva ari byo rero menya ko nuri yo bikora ari byo niba atari byo kuri nyoko no kuri mushiki wawe no kumukobwa wawe nkanye ndabafite niba umukobwa wanje cyangwa se umushiki wanje cyangwa umugore wanje cyangwa umubyara wanje cyangwa mama yabikora nkabyemera nuri yenda bimurekera rwose ariko niba mbona bitagenda ndumva ngo hariya nagombye kubyamagana hari uwavuze sinzi muri abo twavugaga wavuze ati nimwe wakwirukanka ngo inyuma y'umugore wanje simbizi ibyo ngibyo mbabarira rero icyo ngisubize ngo kubwire ngo jyewe nurira mu majagambo make cyane umuntu wese ndagwa nk'urugero rwose cyane njye natembera ahantu hose mu bihugu bya muri East Africa byo muri by'abarabu n'uburayi naye hari ukuntu biriya bihugu by'abarabu byinshi bambara ibintu hano bikagera hari hasi bagasigaza amaso gusa n'ibindi njye ibyo sinabigikira kuko ibyo bijyanye n'idini ya kisilamu nta nubwo bivuze ngo sabasambanye oya ntacyo ari cyo bivuga ni uko nta mahame yabo bagenderaho ariko ntaho bihuriye n'ubusambanyi mwe muvuga ngo basambanye ngo ngo harasambanye ibyo jamu nabona rikoresha kuko ntabwo usambana ari ukubonye ikibuno cyangwa ubonye hamwe kwa mukabandi kwa nyoko abaya ibyo ngibyo biriya kuba biyabikuje mu mutwe njyewe nanabibonye nabwira nti shamva imbere rwose mbabare wa mukobwa cyangwa simbikubwire bitewe n'uko naramutse nkakata nkigendera ariko ntabwo biriya byatuma so wanya haguruka aya ubite ikindi kibazo ariko ahubwo ikibazo ni uko abandi nibabigira gutyo barabyemera ndagwa n'urundi rugero ubwo ndakubwira mu bayisilamu mu bihugu by'abarabu byinshi cyane njya ndeba kuki baherutse kunyereka ejo bundi minisitiri w'imfura cyane nkunda cyane witwa Mbabazi rose me rakabona afite n'umuco koko ariko umuntu wambaye nk'ikirahuri ntoreze ibirahuri ntabwo babyambara ariko akavuga ariko wowe n'ikintu uribaza kuki uwo muntu we ari mu bakobwa ijana kuki watirebwa bavuga ati ariko hano abakobwa bandi ko bimeze 95 cyangwa 9 kuki jyewe nakumva ko nambaye neza turi babiri mu bantu ijana jyewe ko niko nakwibaza ariko sinamwita indaya kuko nta n'ikibi oya ntabwo nabyita ngo ibyo bituma ngo abagabo ngo bibi cyangwa ngo provocation nta umuntu ujya kuba provoked n'ibyo bintu ubwo aba afite ikindi kibazo ariko nanone sinavuga ngo ni bizima ngo nabishyigikira oya bishyigikira gute se niba nabishyigikira kuri mama no kuri mushiki wanjye no kuri kanaka n'uriya sinabishyigikira kubera ko ni ukuvuga ngo ataye noneho umuco noneho kuko umuco ni ibintu n'ubundi ni ibintu mwumvikanaho ariko byaravuye muri baso na baso wanyu kuko mu muco ejo bundi nyongana n'abana bakasetswa cyane ngo kera se nkuko bakakwereka nkuko bamba biriya ntaho bihuriye n'ibingibi kera ntabyo bambaraga kuko wabonaga abakobwa nk'icumi bafite amabere ariko bagenderaga hamwe nta mukobwa n'umwe wigeraga yambara atambara amabere gusa ngo ave hano agere hariya wenyine babaga ari benshi bose ariko bameze ku buryo babaye benshi icyo gihe noneho nta kibazo kirimo bajya guca imyeyo urabizi ni ukujya gukurura twa turenga tugakurura kuko byari umuco nyine babyita gukuna bakajya gukuna bakamanuka bakajya nk'iriya nta muhungu wajyagayo bo baragendaga bagakora ibyo bashaka bakaba ariko babyumvise bagataha ahubwo n'uduhungu tw'utwana kuko kera n'ubu ngubu nicyo kimwe umwana akumva ashaka kureba icyo kintu kirimo hariya n'amatsiko ayo matsiko nayo utayagira nigeze kujya hariya ntwaye imodoka hariya Remera mvuye ku kibuga n'undi mugabo nawe ari inyuma yanjye
atwaye n'umugore we hari umusazi wambara rwose watanderazaga hariye ikigabo kirarangara cyari kingunze mvamo yakoje ho gatoye yari bagare niyo mugiga wari bagite nariratagara nari nakomeye n'umugore ati sinakubwiye ndaseka hari ukuntu nirata cyane ndaseka naye nari kubona abahungu banje none ndigendera ariko ubwo birashaka kuvuga iki ari kubona umugore we ariko amatsiko arashaka kureba uriya musazi wambaye ubusa wirwahari ubu nanjye yari ni habere so ibyo rero biragira ariko ibyo nyibyo ntabwo ibyo no kukwereka ko kamere muntu koko ishobora kugira ibibazo ni kamere ariko ibyo ngibyo ntabwo wabiha agaciro rya n'umwanya wabita ugashye turi kuganira n'ubundi twari turi kuvuga ingingo nashaka ko tuganira nibyo ngibyo n'ubundi ntawo bitaneye nabyo gusigasira umuco wacu biri mu gukunda igihugu ne navuze nti ese hari umuntu ukunda igihugu kurusha undi ese yabigaragaje ko gikunda kucya abantu nabonye basa n'abamutera amabuye ibintu nk'ibyo tugenda tuzamuka tureba ugashize naye ndahanga turi kurakura umugabo wita bamuriki Edouard bamubwiye batugomba kubugumye mu rugo kubera ko hari byo yagirizwaga urambwira tubundi iriya miliyari bwayo kwigarukaho kuvuga ngo mfite miliyari ndi umuntu w'umugabo ndi kubwira abayede badafite icyo bafite ndi kubwira ndetse n'abandi bantu benshi cyane ejo bundi yagira gutya yandika kuri Twitter abantu bati yagarutse mu ruhame ati bimeze bite wari wambwiye uti ntagagomba kuvaho yari bikubajije uri kumbwiye uti ntago yakwiye kuvaho wowe wabyakiriye uti reka nkubwire Albert niba ari umuntu wahuye na kaga bagusenye n'uriya musore bamuhora iki se ku cyumwita bamuhora iki nuko ari bahageje ntacyo bamuhora yitwa ndese yitwa bamuhora yamuhora iki wowe nibyo ni wowe jyewe ndabivuga mu nshinga nge ntawe niwe nige ntabwo ari jyewe nitwa Marunga icyo bamuhora rero ni nka aruhungire he nge ntabwo ari jyewe aho nduhungira ndahazi niruhungwa ntiruhungwa aruhungire he bamuhora iki ibyo ni n'urwenya ariko rero ni niyo yayo kera hari amazina rwose narayanze kuko numva atanejeje tujyabajije Marunga nitwaga niyo nagize kuko nigihe wari warayigize ntabwo navugaga niyo yagize cyangwa niko yagize hari abitwa ba niko yagize cyangwa ariko iyi nitwa niyo nagize narihindura ubu nitwa Marunga Pacifique naragenze cyane kugira ngo rijyane naho nabaganuye ariko icyo nkubwira uriya mugabo ahantu yagize njye n'amazina y'abantu zimba nyashaka no kugira kuko nawe ndamuzi rwose ariko ntacyo mfana nawe nta naho duhuriye iwabo ni Nyamasheke iwanjye ni hano nyina nawe nzi rwose mva kumutaramana rwose kuri njye nabyo ni umuco mubi rwose n'abantu bamutaramana zizi icyo bamutaramanira niba yarariye ruswa ababishinzwe nibamufate niba yaribye abo yibye nibamufate ariko nyine nabyamagane kuko yageze gutya nkanjye giye biransetsa byari ibintu bibiri binsetsa buri kuko njye narabyiyumviye avuga ngo nyina iyo yahembwe arabimenya nibwo kuvuga ngo iyo nahembwe kuko yavugaga ukuntu nyina yagiye atinya cyangwa yanga inkotanyi akabimenya urabona ngo mama ameze gutya no gutya ngo ariko iyo nahembwe ndamuha aho ngiye numva umucyurisha numva ari inyura kuri nyina ntabwo ari byiza cyangwa ngo ufite miliyari ni miliyoni igihumbi urabwira abana b'abasore b'abanyamujyi hano badafite n'ibihumbi bitanu mu mufuka abanyarwanda ndabazi ariko uteranyije abanyamakuru bose bo mu Rwanda bonze ko njye mba muri board njye ndeba niyo akitwa kaje to de present ukamuhaye ukunda anezerwa ngo noneho ukareba umuntu rero wowe urabwira abantu ngo aba ibyo ahubwo niyo provocation ibyo nibyo gusoborotsa kuko kugira ngo bazakuvuge neza wamaze kubereka ko ufite miliyari kandi nta na miliyoni ubu ndatsatira abantu ariko njyewe maze imyaka 17 rwose nteza imbere igiswahili n'ibitabo n'ibiki nkagenda nkagurisha ubugenge n'inzu yanze kuzura kubera ko iko nagamunaga bose navuga niko ndashaka gusiga izina ryiza muri iki gihugu ngenda umwana niwe naca na hariya n'umwuzukuru
bazamaza turuwane sha turu amaronga ati baronga wa wundi wasetsaga kuko gusetsa ni byiza pano amaronga wa wundi wicaga cyangwa warizaga abantu cyangwa wa wundi wibaga cyangwa wa mu maronga wirwaga yiruka inyuma y'inguti ya cyangwa ibyo rwose kaba ariko ndi nandika ibitabo n'ukuri niba bigura niba tabigura kandi byiza kabyemera cyane jewe dongera chake amafaranga mbigure mbi abantu ntabwo mbicuruza rwose kuko cyo gihe you die kafa upfaneza uri umugabo none ariko ndatugarutse kuri ayo mafaranga niba ubwira aba bantu ntabwo bagukunda my friend hari ibintu ugomba guceceka hari ibintu ugomba guceceka kuko ubwiye aba bantu babaturage duturanye ukababwira ko muri frigo za muri haribwo zabyere nyinshi kandi ibyote yabije bakagutera ninjo ntabwo nagutabara wowe wiruwe ubivuga wo baratira babyita kurata mu kinyarwanda uraratira abantu nyota yishe kuve ko ufite zabyere zinjiye ubutana kubwira ngo ndayifite rakada ntabyo nakubwira ngo bushwe ntanimwe mfite uvuze ngo barongera uvuze ngo urabwira abantu kurya amafiriti urya nibi n'inyama n'iki wamaze iminsi itatu cyaca iminwa yarumye yewe nakubwira ni n'ubu shane w'ikinga bahano sinzi n'icyo muhebera noneho ndari ibiryo kuko dutangira kubivuga cyane abantu bashonje ahubwo nugera ahantu bakize rero birate nyine nawe wirate tu uvuga uti ni kuko nabakire ihabana bakire umenya kugeza uti shaute uti hari igihe najyaga mfata n'urufunguzo rw'imodoka yanjye noneho imaze nakigira nkagenda n'urufunguzo rw'imodoka nkarizunguza gutya kandi nteze imodoka hari ugeze kumagarika ari akureko ati profesa nawe imodoka yawe kuri hano se nimwe imodoka yawe siri hehe rakasha wa mugabo we byihorera ati ngo twarese nti wabugiriye neza kandi nta modoka nagiraga ariko nyine ko abona nivuze kuzivuguza gutyo no ibyo no kwishongora ari kuri ishongora ahantu wagombye kwishongora ibindi nabivugira ari ikintu cyose kije mu mwanya wacyo tuvuge no rugero twebwe wenda nuko ari ubwiru cyangwa se ari umuco wacu kwigiye kuri internete ubakubwira umutungo wa Obama bakahukubwira umutungo wa Rihanna ndetse nabandi banyepolitike bakomeye bakakwereka umutungo batunze kungana kuki twebwe umuntu yabivuga bikabikibazo ubundi mu Rwanda igisubizo wakihaye ni cyaka kibazo cy'amiro mbazaga ni kimwe nuko ubonye Obama cyangwa Rihanna niba Rihanna yambaye ubusa ari muri Amerika muri Amerika nubwa mbere narigicaga umugabo w'umuprofesa yitwaga nde yari uwo muri yari kwakomaga muri Zanuvere aza afite igikokakora kingana ngutyo nari narakibona igicupa cya kokakora kingana ngutyo nongeye kubibona ibugande hano ntibihaba aza cyambaye n'igikabutura kimeze gutyo n'ibintu bimeze nka kandabire yari umugabo ukabona ko ari ibintu kuri bo this is America and this is Rwanda niba nkabari abakobwa bari abakobwa bagera kuri bambara uko bashaka kuri turatoma Henry ari bihugu byinshi byemera muri Amerika barabyemera iburayi hari ukuntu naho nacyo batwaye ariko nakubwiye ko mu bibazo mu bihugu by'abarabu by'abayisilamu cyane bana kwica ahubwo nta nubwo bigira bake pose bagutera mu bikore ndupfu so ni kuvuga rero yenda rero buri muntu ahantu hose ni ukuvuga ngo ikintu cyose ukora gishyira mu mwanya wacyo ubuse wafata byeru ukayijyana mu rusengero nubwo pasitori yaba ari muri umuna wawe cyangwa ari usanzwe ujyayo bariya abapasitori se si byo nakubwiraga baranywa bamwe barazi kudayiha ariko uwo munsi yazi ko ari bumujye mu rusengero ahubwo no kwinukiriza ahubwo areba ibindi arya n'ibiti n'ibibabi by'inirusu kugira ngo batamenye ko yagize nanjye niko mbikora nanjye najyaga ngira njye ntabwo njya mu rusengero njya mu rusengero rimwe na rimwe ariko mperekeje nk'umugore wanjye umugore wanjye igikunda kujya mu rusengero njye nkamuherekeza kuko ndamuherekeza kubera impamvu ebyiri ndamuherekeza kuko maze iminsi ndamuherekeza bakavuga ko uyu umugore yagira umugabo kandi baranzi baravuga ati uyu umugore ni umugore wa maronga kuki maronga ataza gusenga njyewe kugira ngo njyane n'umuco w'abanyarwanda wo kuryoshya nkabaherekeza nkambara kositime neza nkanaririmba nuwa mbere Yesu nuwa mbere yangiriye neza sinzamureka bati haleluya ni amen haleluya amen kanatura that's fine
navayo nkakata hirya ariko ntabwo nagenda ariko hano navayo nkikatira mu kabari ibyo ngibyo ibyo ni n'ubuzima bwanjye ntabwo bukureba ariko ntabwo nakwihanga nakwiyandagaza ngo fata icupa ndijyane muri zengera cyangwa ari nk'abagabo benshi bajyana hari umugabo nzi nawe namuvuze we yaranakomeye cyane nigisha muri kiste hariya yarafite amayuna mu Scotland akagenda na nutwo bita aruturutwe mu Buganda twega twibuganda nabwo njya n'utwo ngutwo twitwa twa tumeze nka whisky ariko batwita twa konyagi twa yanawe ariko nyagi konyagi ni zari batwita karanchitse ne dutoya tumeze nka whisky kanyanga ni ya kenyege ni okay none akaba afite umukozi we abasore be b'amayisikoti akamutwaza agira nk'ariya agasohoka tukayirwa hagiye akagenda akameraho akagaruka ibyo birashoboka rwose ariko ubundi icyo mvuga mu magambo make ni ukuvuga ngo wowe warubere niba ugiye iburyasazi zirye nyine kuko ariko abanyaryasazi bameze niba ugiye naha niba ugiye ibujiji ujye umere nk'ubujiji ariko bavugaga niba usanze abantu barira na ugera wiseka wese wasanga abantu bari mu kiriyo ugaseka Magufuri yaje hano iyo nkuru nayimenye ati ngageze hariya ari mu gihe cy'ikinamo none ngo abantu bagatsika batanze nyamuri nti babyumva ukuntu utakoma amashyi umugabo bari kumwe mu minister bari izanye ko twari twareganye ahubwo ati professor nam ati you know wanyarwanda isee ah kwe nuko ubwo yise byoheza kuko ntabwo yumva ukuntu utakomera amashyi umuntu wavuze neza kandi bo babi kuko ari mu kiriyo mu gihe cy'icyunamo nawe abazi abanyarwanda umuco wabo w'abanyarwanda ntabwo bemera ntabwo bumva ko kuma make mu kiriyo wabisobanura ute ntacyo nasobanura gye umbwiye ngo kuki wavuga neza cyangwa wabyina neza ariko ngo kubera ko turi mu cyunamo sinuma make nakubwira ngo byavuye he ntabyo nzi mbisobanura ne ntabwo nabisobanura ariko ni umuco ndawubahereza n'icyo nagisubiza hanyuma rero kuki biba ikibazo iyo umuntu agaragaje ko hari urukundo afitiye igihugu cyangwa hari urukundo afitiye umukuru w'igihugu bidasanzwe abantu bakavuga ngo ni nkoma amashyi ngo ni harya ndi bamuhora icyavuze ko ngo ni harya ngo ni gucinya inkoro bakavuga ko ari gucinya inkoro kuki iyo mico tuyigira yukumva ko umuntu reka nkubwize ukuri numba nangana rya mfite imyaka irenze 60 nabwo irarengaho cyane n'inyirengejeho gatoya ariko ndakubwize ukuri hari imico hari ibyo bita hypocritical cultures ni ukuvuga ngo imico yo y'uburyarya hari abantu akura bakamwigisha uburyarya noneho yavuga nk'uko kwa maronga bikaba ikibazo nange nicyo kibazo ndagifite njye nahuye n'ikibazo gikomeye cyane mu buzima bwanjye iyi myaka yose nkubwire 60 irengaho gatoya nabaye mu bihugu byinshi nta gihugu nigeze mbamo imyaka byose nabigamo nk'imyaka 5-10 nkakimenyeramo ariko cyane cyane nka Tanzania mfitemo akantu k'ubuswahili kanini cyane kajya kungana wenda gashobora kuba karutana ku Bunyarwanda swahili ni ndyarya yee kubera ko ni wowe ubivuga ariko abaswahili icyo icyatekereje arakigira nk'ibyo ngibyo reka mbikubwire ko ni urugero nanga ntiyagira uvuga ngo nishe umuco ariko nana bivuga ni akazi ke umuswahili ari urabona aya marenga aya ngayo buriya mu kinyarwanda hari kuvuga ngo reka ngo nk'imigani nk'itatu y'ikinyarwanda ariko sinyivuga kubera ko nazi cyakuza ke sinzi n'ibyo biganira aho biri bujyana ariko yaba wari usanzwe uzahano nkeka ngo ndikugukira mu mitego sinzi ibiganiro byo tugiranye nge nta kiba cyanzanye umugabo wavugaga yaravuga ati ariko birirwa bantega nge rero nange ntabwo wantega nge ntabwo urantega se ati barantega kubizize ko baguteganyira baraguteganyira abanyarwanda ni ndugu zakutu reka gere rero nange mnenye ko waba untega cyangwa utantega ariko barabimenya abanyarwanda uramubwira ngo utazi ikimuhatse areba iki ngaho bivuga areba iki niwo byivugiye uwo niwo mugani utazi ikimuhatse agira aterbere areba iki bivuga bikugebe umugani ubaho ni wowe ubivuze niba aribwo nagiye wa provoke ariko ndakwereka ukuntu ngo uko umugabo aguye siko ibi bigira gute
ubwo nuko batabyumvise uranunga bikoro ni wowe ubivuze ariko iyo migani uvuga ibaho mu kigerwanda ariko wajya kuyivuga ntaje nanze kuyivuga kuko jewe barambira ngo ariko professor ngo kobera ngo professor baroga biriya bintu bavuga ni biki kandi iyo migani nayisanze ahantu nubwo je nari nyize je nayisanze hamvuye nibiraga muri Tanzania buraye nta n'umuntu umunyarwanda yigeze yinjira ngo nabwo nigeze imana n'abanyarwanda imba hanze oya na mama nagiraga na data nagiraga ngo tura barayinjira nubwo nigeze babo mu nkambi z'impunzi iyo ari yo yose nari wenda nibiraga mu mugi nkuko abana bo mu banyamugi babaho none kuvuga ngo rera Rubere birakwereka ko abaswahili bya biri bavugaga abaswahili warayikubwira neza yes abaswahili none hoje mukubwiye mu giswahili none kuko icyo giye ngo mbaye umuswahili arawe ngo jamana ishi kwa maji kama mbo ngo atunzwe n'amazi nk'iki aha urabiti ehe jewe wabimbaza namubwira gutyo nabimubwira mu giswahili wagiye ukomplita sonu ka kanange nabimubwira mu giswahili ngo tunzwe namazi ngo nk'iyo exactly no kwa mukintu cyose kiterwa nahuri nubivuze nubikubwiye nkaje nabivuga gukabyumvikana wowe nacyo kimwe ubone se tugiye hariya hasi bari abaturage ubone hariya bakabona nihagarika hariya ya bose bahagarara banabivuga bikaba bibaye urubwo ngo babonye professor agira gute ngo yihagarika hariya babyita no kujyana ubundi ariko numva urumva ntangiye kujya mbicira uruhande kuko ndakuze noneho nabana nabuze kumfita buze kuri noneho ariko wowe basanzwe unyara hari ninde waguse kase weze kuri imbobo nk'abandi bose uweze ninde waguse n'ubu nusha na wanyaye nabo byantagaza nakubwira ni wowe hakoropeka jabo rwe ni wowe uraza kunyari wanje kandi abari magasuzugura habari magasuzugura hariko sagasuzugura kuko niko mucu bitegeka nibyo rero byuriya mugabo buriya yahuye n'ibibazo byinshi ariko bimwe yarabyiteye kuko yagombye kumenya ko aba bantu ari abakene n'amafaranga bafite nubwo ari abanyamakuru kugira ngo uje kubabwira ko ufite miliyari babyita kwirata bakita kwiyemera batangira kandi urabizi ntibenderana ntibakundana niba cyane nta kintu umupfana ku buryo ngo barakurinda mu iki icyo ngo ngira ukavuga uti mama iyo ageze gutya bagira gutya na bya bintu bavugaga byo guca inkoro njyewe nanjye nabyumvise ubwa mbere hari imwe ikinyarwanda narinzi naramenye kwivugira igiswahili n'icyongereza guca inkoro ni ukuvuga ngo kugera imbere y'umuntu ukigira nk'injangwe kandi mu by'ukuri ufite icyuzi none ariko ukiyoroshya ukagira gutyo ukimunyombekere giswahili babyita munyombekere naho bita nabiba ahantu henshi ariko iyo byabaye umuco biba ari hatari ubu ngubu iyo myaka nkubwira njyewe muri iki gihugu nta muntu wantera ibuye ndabizi avuga ngo namubeshye iyo nkubwiye ni shaka wowe uranyiyenzaho shaka ndakumena rwose ndabikubwira ntabwo njye inyuma ngo njye kuvuga ngo cyangwa uzave ngo n'ubu hari abantu bagiye nshwana nabo nkigeri narabimenye akandi urwara nkigira hirya akankandagira ndi no muri mu ofisi ya perezidenti byambayeho rwose akankandagira kumbe ngo aranshira amarenga se niko yabwirwa n'iki kandi ari mfite imyaka hafi 30 akandi urwara nkubwira ndi oya waca akajya n'ibisi ntabwo nabwira umuntu ugize ntabwo nabishobora n'ubu ngana ntya ntabwo byarananiye ngo kujya mu nyungu bakagira gutya aya ntya ntabwo nabishobora ntabyo nzi kabisa ntabwo bari ubizi niba babizi babyigiye ku bandi bene wabo byanabona bitinyuka ndakubwira nti mva rero wa mugabo we aha ngaho uhagaze si heza ibintu uriho ukora si byiza niba ninywera byabi nakubwiraga byo kujya mu rusengero na mu nzoga niba nyishaka nona ndi mu rusengero ntabwo ndibukomeze mpanyanyaza oya ndasohoka noneho njye kuba ninywera hariya icyiza cyo mu Rwanda ahenshi hari insengero haba ari n'utubari hafi aho aho maze kujya hose nigeze kujya kwa Gitwaza uriya bita Gitwaza hari abantu benshi cyane najyanye n'umugore noneho mbona ariko jyewe twapfuye ikintu kimwe barambwiye ngo ni impande njye hejuru ndabyibuka nari najyanye n'umugore wanjye n'umugabo w'imfura cyane yagiye turanangana witwa Murigande Charles yari minisitiri we n'umugore barambwiye ngo nibace hano bicare imbere jyewe n'umugore wanjye ngo tuzamuke tujye hejuru ndavuga ngo uyu nguyu turangana Charles twazagiye turangana yari kubona iminisitiri niba ari minisitiri nange ni porofeseri so kuki bambwira ngo njye hejuru ngeze hejuru ndihangana njyana n'umugore batangiye gutendereza
yero mugore ndaje ndamanuka nambaruka nigira mu kabari kare yakurya barangije nkajya mucunga nyine barangije nuze kumpamagara telefone zari zaraje ubwo ndurugira ngo hahirwa ahantu harakabari harantu cyo kwa minyone heza cyane ndabakunda cyane bakurikira iruhande rwa hari hotel nziza cyane ngira ukitaje ushatse kwicara yo ariko ntujyane ukuba hakintu cyose kacyubahira ukwaje nta hantu ruzenye ndabona afa wabarakabari cyo hari hirya bitwa kwa hawe tugoni new life Wisoke muri nyura ifabandi bagiye mu rusengero ukikatiruka igira hari bitica juru club because nitanira ukajuteka gusa ariko ntuvange ibintu byose ugomba gukora ikintu gishaka ukagikora uko kimeze ko umuntu ugitegeka ikintu ukakireka ariko ibintu byo gucinya inkoro ukagenda wimiga ngo batumva ko oya byo ntabyo nakora negative kwa tugeze rero kwiyongenga ivuga ngo kuki umunyarwanda yagaragaje ko afite urugo rukunda ku gihugu cyangwa yakunze mu ya ejo ndi nka potre mutabazi yanditseho Paul Kagame hano mu mutwe abantu bati wakenye ati ibwo nuburyarya ati niba guhakaza umwe nikukene inzara yakwishe kuki batumvise ka rugukunda igihugu bakumva ka ruburyarya yewe nabyumva mu buryo bubiri nubunde abantu bose ntibabona ibintu kimwe ubyo byo nabona uko erega icyo ndangana n'abanyarwanda nabo bigira ko ari abanyamugi cyane ariko mu byukuri niba koko uwo mutabazi icyambere cyo cyakoreye igihugu nange ntabyemera genda avuga kamaronga noneho ndakubwira ntabwo ndi mwarimu w'umuco ariko ndawukunda yewe nana sigasana rwose nagera muri Dar es Salaam nkabwo swahili najya mu Rwanda nk'abunyarwanda ariko kumbwira utari ko twumvikane neza wowe uri bishop harya ni na apostle sinzi icyo bivuga neza cyane apostle ni ntumwa nka zimwe za ntumwa apostle Paul zagira kuri buri yemuza ngo uyu ni apotre Paul gitwaza vararitiranwa bitanibuka uwo bambwiye muri uwo nasomye muri bira yitwaga apotre Paul ariko buriya n'uyu ariko reka twiganire kuri uwo mutabazi mu bantu ushaka kuganira nawe kwiganirira ariko arimo uwo muntu mubona mu binyamakuru muri ibi za YouTube nyinshi cyane ariko sinahura nawe ngo murebe ariko duhuye namumenya kuko mubona kenshi mu mafoto ariko ikintu namubaza cyambere urusengero rwawe rubahe where is your church kumbwiye ngo yewe nigeze kujya ahandi ishembe ikirinda twagiye mu gushyingura none umwana azana akantu kitwa ngo inkotanyi church ndakanumva biranejeje barambwira ati profesa kuki utatangira urwo rusengero rw'inkotanyi inkotanyi church ndavuga nti ndarutangije rwose abandi baraseka hari n'abapastori benshi cyane abenshi baba presbiteriya niyo ariko hari n'amarangirikani ndavuga nti ngiyewe nzaba nanjye umukuru w'inkotanyi church ariko gusa nyine kandi ati abandi bakambwira ati twayoboka inkotanyi church rero ni nk'ibyo bya mutabazi uri apostle wiki w'uruhe rusengero niba muri mu rusengero ruramya Kagame niba mu rusengero kuko uramva ni apostle mukaba mwumva ko urusengero rwanyu wowe ubereye apotre ruramya Kagame icyo gihe rwose wabyambara ukabibwira n'abandi ariko niba muba mu rusengero ruramya uwiteka ari nawe perezida Kagame n'abandi bose basenga nawe sindi yo basenga ndee nakumbiza ariko ukaba ari uko bimeze n'ukuri nge nta kibazo nagirana nawe ariko niba ufite urusengero rwawe n'abakirisitu n'abandi bose wowe ukagenda noneho aho guhimbaza imana cyangwa guhimbaza icyo wemera muhamadi buda wowe ukabihindura ukagenda ugera gutyo nanjye aho nakugeraho ikibazo bibiliya iravuga ngo ibya kayizari bibihe kayizari ye ibya maronga bihe maronga ibya Kagame bihe Kagame ushobora gutekereza kuko arumbwiye uti byazaba byiza mpuye nawe tukaganira aho ntuwaba utekereza mbere yuko uhura nawe ko yaba afite ikibazo cyangwa yaba ari bwa buryarya tuvuga bwo kuryaryo yerekanye ko akunda abantu baragira ati iyo wandika ngo kukunda igihugu uburyarya ubwabyo ni uburwayi nibyo nakubwiraga kuri jye umuntu wese w'indyarya aba ari umurwayi ariko ukanuye indwara yakira ashobora kuba reka mvuge nka mwarimu kuko ndiwe by the way
bari byo bita hypothesis cyangwa assumption irafate hypothesis ko uwo mutabazi cyangwa ari arwaye bambe ari indyarya niba ari indyarya ubwo ni umurwaye ariko uburwayi bwo buryarya burakira nubwo cyarya ryagira nakibona bizashira none rero ubwo nokuvuga ngo rero ndamuretse njye bwo nakora ndi nka mwarimu abaza university professor arije cyangwa mba rero nimumureke nimumwihorere aryarye turebaho bimugera kuko bigiraho bihagararira birono amari buriya abigeze nka gatatu kane kuko nkanje nigeze kumva avuga ngo ajyane imunuze mu nteko ngo bafate ibyemezo ndavuga ariko ngo nibatavuga baba wa taifa ngo nkuko byagenze kuri nyere ayo namateka nayize mbona ko atanazi ibyo ari bicu gye ibyo ndabikubwira iyo ni judgment academic judgment ejo bwo nongera kumubona avugana n'uwitwa rwema hari ngo hari abantu basha kumuha ngo amafaranga yo kugura ikimodoka nkike ngo ari kongwa kacyanga kuko ari ikintu kibigarasha n'ibintu nk'ibyo ngo nkiriya yawe jewe byaranzinduye kuko mba nisekera gusa mbashaka njya kureba urwema tukubitanira hariya mukoresha abantu ngo banye ku umuntu witwa rwema banyereke niyo modoka cyakora ko nyine ndamureba wari n'umusore baracyarimo abasore barakuruta barakuruta n'abagabo batangiye gukuramo ariko we urwema ni igisore n'undi rero niyo ba imfizi cyangwa niyo basekurana na wamenya tactique giwanyenza ho cyane amujwigiriza nuko bana bashaje ah yes wasigaba ngo inyuba ha safari ibuze kagasaza basigara bari buri safari safari inyuba nda ntabwo ngangwa n'ubusore bw'ubutumbi abanyarwanda ngo bugaho se ubutumbi aya ntabwo cyangwa ngo n'ubusore aya not me ariko rero twigarukira kuri cya kintu nuko ngo icyo gihe nakureka nkareba aho bigera ikiza kiri muri ibi bintu n'umugabo bita perezida Kagame reka nange muvuge iki genda namuzi menye namuzi kubarusha niko ntekereza simbiza ariko zidaho bahurira ariko nge umenye muzi kubarusha buriya nge uko muzi ntabwo ari umuntu wa ukiri umuntu ntabwo ari umuntu ujya wumva abantu bavuga ngo hakire s'abantu burya n'aba perezida s'abantu ahubwo ba perezida bose abantu kuko sisiteme abafite ikintu afite sisiteme y'igihugu nini cyane nta n'umuntu n'umwe ushobora kuba warayizi cyangwa arimetiriza cyangwa arayumva babyumva ukuntu sisiteme ye cyangwa sisiteme akoreramo ikwereka ibintu bibiri ikwereka ko atari umuntu uryoshywa n'utuntu twamagambo uramuryoheje cyangwa kuko uramuryoshya none nka wa ubundi twavugaga ukavuga ibintu byiza kumva biraryoshye ariko akaguha umwanya ararigeze kumusetsa uriya ngo ibintu avuga ati ndakure ukigera gutya ukigera wagera ngaseka kuko ni koko ashobora kukureba akakwihorera bikagenda kurya kandi atari nawe wenyine ku giti cye ko na sisitemu ikakwereka ko ibintu bigenda bitagenda gutyo icyo gihe rero abantu nk'abo urabareka njyewe nabareka nkareba aho bigarukira kuko ntabwo ari umuntu upfa kugira gutya hari abandi bantu upfa kubyina akaryoherwa akaguha inka cyangwa akaguha ikindi y'ikindi uriya rero nanone ngarutse kuri uwo mugabo sinzi niba ari apotera akazi kandi yaba ashaka nakiki kuko ni nka iriya mafaranga nanone niba wowe uri minisita ufite akazi karyoshye kameze neza izo ndonke zijya kukujyana kuri miliyari wabigezeho ese wari minisita unacuruza ese wari minisita ufite n'ibirombe ese wari ibyo nabyo simbyumve nkongera ngo nebaza ariko nanone nkasanga sisiteme nayo ntabwo nagombye kumutera amabuye ntabwo namutera amabuye kubera iki bariya abantu aba bantu bafite imyanya muri leta bakomeye bameze babona amafaranga burya hari ukuntu hari urwego rw'umuvunyi sinzi niba igikorwa se imaheruka yanagize ibibazo bitari binini cyane ariko nivira mva mu kazi ngiye kwiteriza imbere igiswahili no kwandika ibitabo nikundira abantu numva ngo nzagende zave kuri isi imeze
numva nishimye ye no mihanda abantu nokuri nubu ahubwo nawe uzabambwirire rwose mujye mutwerera baronga baya ngende ni tapishirize bitabo rwose nihera abana n'ijyana imacu ikiganiro nze gushyiraho nimero zawe umuntu ugushaka ku byo yakubona bizikireho nukuri ibyo biranezeza kuko iyo mbagiye mvuye nkano nkajya nk'irutiro cyangwa vano nkajya nk'ikirehe nkajya ku ishuri ngatanga ikiganiro abana nkasiga mbahaye ibintu ibitabo niyandike ko nanditse ibitabo byinshi ariko kubera ko nabuze ukuntu mbicapisha nukuri uwo muntu abangiriye neza kuko niyo miliyari urayizika yariya se uzayisiga kuko izi miliyari bagenda bazana n'ibyo bimodoka birirwa bapfa n'ibyo byubahiro ushaka kugura amabenzi yose wowe jyubitsa mu bumuntu ubitse no mu rukundo rw'abantu bitsa mu bumuntu ubitse mu rukundo ubitse mu bikorwa bifatika bizagirira abantu akamaro wowe utakiriho kuko nyuma ya Mutabazi no kwambara ingofero zanditseho Perezida Kagame kwanditseho apotre kandi utari wenda cyangwa uriwe simbizi n'inyuma ya miliyari ugenda n'inyuma yo ngo nyoko arabimenya n'ibintu nk'ibyo nyuma yaho ni ukizemo ubwo nuko mba ntabiki sindi niba ntabiki ariko tuba tuganira ntabwo tuba wanteguje nk'ubu jyewe natangije icyo bita isomero nagiye ahantu bita hariya Kacyiru njya mu isomero rikuru ry'igihugu bita Kigali Public Library noneho nsanga nari kumwe n'umushyitsi wavuye muri East Africa yego nsanga harimo ibitabo baza umuntu wari wayoboraga direkiteri nta n'umufite mu bitabo bingahe ati 40,000 birenze what 40,000 neza cyane iby'icyongereza ari byo byinshi n'iby'igifaransa mufitemo ibingahe by'abanyarwanda se duke cyane iby'igiswahili nta na kimwe mufite ati ntangiza isomero turaganira nyemera ko nzajya wowe uzatangiza isomero turaguha shelvuze shelvuze n'ututubati biyanyerekana uzatangiza biratangira ubugeze hafi 500 ko njya nganira n'abantu bavuye za Dar es Salaam University za Morogoro ahantu muri Kenya ahantu hose n'abantu even in America nkababwira nti yoshi I'm promoting Kiswahili ubwo ndabivanze kandi simbikora ni gute ndateza imbere Kiswahili mu Rwanda kuri ururimi rwa kane oh umuntu akagira cya professor cyangwa umwanditsi w'igitabo ari wese akanzira nk'amakopi nka 3 cyangwa 4 akayohereza nk'ubu ngo bakamubwira ati nkabwira umuntu w'inshuti numvise ngo yagiye mu Bugerumani nagiye gutanga ibiganiro kambwira ati nuwo n'umuntu uza hano abandi bakagenda n'ukuri n'ukuri hari n'ibya buriyari ya muri Nyabugogo none ariko nkumva nezerewe yuko iyi bibliotheque ninyishyiramo abantu bazaza bagasoma abantu jewe nubwo naba naburaye none ariko ejo umwana abana babiri batatu bane bazabikuramo inyuma niba ngeze nyamwifata ntavuga ngiye mu hororo cyangwa ngiyadaha ntanze ibitabo 50 kandi nibyo ni ku byukonkora umuntu akantwerera gutya kambwira ati oh hari wigeze babiri umwe antwerereye n'abagera bazana antwerere 1,000 undi 500 numva ndishimye 500 niyo waya ku bijuri 10 ntabwo yaguramo igitabo ariko urumva we yanyuzwe nibyo yujujwe n'ibyishimo yuko atwerereye mu gitabo ayo ni wayaguramo igitabo ye ni wayaguramo na fanta ngira muri imizi ariko kumva ko uwo mutima wo gutanga ari niwo kwizigirwa nibyo bituma ngo vuga mu bintu byose tujya dukora namwe mukiri bato mwagombye gukora nubwo ngo mujye mushora imari yanyu imari mufite ni ahangaha imari igihe maronga ubona aka gapenki kanjye n'izi mvi numva nishimye ndagenda niyo bambajije niyo ngenda ahantu hanze covid itaratera muri mezi na VIP no kuri banki baramwe ngo VIP ngo ni umuntu ngo ufite nagiye ari kuri banki papere handitseho ngo VIP banki ya banki yari baramubwira ngo ni VIP ngo ni umuntu ufite ngo amafaranga ngo arenze miliyoni bo bacanga abandi bajya ku murongo ngo VIP yari ndabwira ni what are you serious yes njye gukuramo amafaranga 16,000 ndabyibuka kandi mfitemo nk'ibihumbi 20
ndi busige mu bine ndagende ndashaka kumuntu magarika VIP ni ufite ibifaranga byinshi ubusa rayo yibye umuntu avuye ajiruka nkatanenye nibifuka avuye kwiba ajiruka nkagiruje mu hariya murakinze ngo ni VIP ubo ni igisambo ngo muramurinze gusa ko ari amafaranga jewe ndi mwarimo nje gukora mu faranga yaje mu cyaya nigihije abantu kamura ngo ni VIP VIP se ni iki VIP ni very important person this is not a very important but this is a very big thief jewe I'm a very important mwarimo none bazazi ngo VIP oya ibyo ni byawe kado mbarera mubwira abamwana nukaje neza rubanda abanyarwanda bwo rubanda rugira yabo wende wagirute ntabwo navuze nabi nakwerekaga ko jewe mu burenganzira bwanjye arakaririmbo yo ni hagiye neza ni birariya ahirya kuri club ndabaririmbisha nda kuririmba cyane ngo amahoro ku giti cy'umuntu nindirimbo mu mibereho ye nabandi mu migirire yagenye ubwe atabangamiye rubanda nkuko bazira kubimugirira amahoro ku giti cy'umuntu nange rero atagera sinjaka kubangamira rubanda ariko nawe akirinda mu mibereho nabandi akatabangamira rubanda nkuko nawe bazira kugira gute kubimugira aha rero yaza mbaharero daho twagombye kujya na twagombye kujya mu bibyo bintu byose ushatse wanagenda ubyerekaho ngaho naho kwitwaza ngo president cyangwa kwitwaza ngo ndabizi ko nange cyakora ndakubeshye ubu ngize imana sinzi gusa ngo jyewe gusa nuko jyewe bana avuga ariko se professor urajya hehe jya nicyo kibazo gira ariko ngeze nk'Imana nkagenda ndaya gusa tukene kimwe cyacekeje mu bintu byacekeje kijyanye na Perezida Kagame bayize rya uriya mwana we mukuru yari yarongowe yageze ubukwe ubukwe yitwa Ange noneho yarago narinzi ko bafite ubukwe akaba afite ubukwe ntabwo ubukwe ari ubw'umuntu umwe n'ubwo umukobwa n'umuhungu akaba afite ubukwe ubwo ararongorwa n'umuhungu witwa Bertrand Bertrand ni umwana wa Siriro Siriro ndengeye ingoma no Bertrand Siriro ndengeye ingoma ni nka mukuru wanyu urebye ntabwo tuvye ndimwe ariko tuva ahantu hamwe twaranduta kure ariko nigahe nawe ni nka grand frère akaba na mukuru akigana mukuru wanyu nawe bakagana baranduta kure yenda ushaka hafi imyaka icumi nanganaga na mwana we murumuna kwe of course ikintu cyantangaje ntabwo namenye uwantumiye ninde oya ko nawe nubwo nyine ari umuntu wacu ntabwo byabirwa babuko atareshya ariko amaboko bavuga saya ngaya namaboko y'amafaranga n'ibintu well na community sinzi nta muntu ndasaba ikintu cyari cyo cyose kereka nubwo mubwiye ni twerera ariko ntabwo tumenye turakunda aranza aranyubaha nayo ndamunze ndamubaha nawe ndamuhamagara nuko nzanye ariwe ariko tuba tuvuga n'ibiki ni umuntu w'umubusinessman ufite ibintu y'izintu bya economic si n'umuntu ubuzima rwose ahubwo muri umuntu nawe witwaga Dr. Kazimiri Museruka najya no kumushyingura mvuga n'ijambo kuko twaranganaga turi abantu bari muri academics twembi ari na muri umuntu nawe wundi yarapfuye Mbabazi witeka mugire neza ariko njya mu bukwe njye numvaga Perezida Kagame atantumira ibyo nari ko nabyumvaga ariko hari ukuntu nabanye nanone nabaramube umugore we uriya madame Janet iwabo barishatse abinde bazi nawe nari muzi ariko urumva nanone ni kera nanone yamaboko atareshye icyo kuva nabanja hehe kumumushabiki ariko ndabi basaza be bose ndabazi ni wabo twarabanaga kera nyiri muto ya nawe ari umwana ndamuruta nawe bitari cyane ahubwo njya kungana na ndisivuge ngo njya kungana na Kagame bati maroga yavuze kwangana na perezida abanyarwanda ni bya bindi bavugaga byo gucinya inkoro n'imico ya jabu ujya kuvuga ikintu abantu ngo ngo profesa maronga yavuze ko angana na perezida navuze ko tungana hehe
nibumva ko ari n'imyaka navugaga umwe akabisha kuko ashaka so nibyo ituma abo bantu bagenda bareba abandi bavuga uko babashakamo niba ari ugucinya inkuru cyangwa atariyo bagomba kwitonda kuko ari ucinya inkuru koko ari n'uvuga ko acinya inkuru nge simenya arahongera bikangora yego nge mvuze ngo jewe nka Janet cyiwe basaza be rwose ahubwo ati baroga guri amaronga namazina yange nabo tani nabo basaza be rwose bye ariko rero nkavuga nti jewe ntaho hehe ariko nje nakubwira iby'ubukwe njya mu bukwe ikarita sinzi wayizanye hari ubwo nayisanze hano ikarita ibari y'imiryango yombi jewe ntangira kwibaza kandi ni wabaza ngo ni nde wantumye hari n'ukuntu nabigiriyemo simbyita amahirwe ariko ari ukuntu ntatwerereye bikubwiza ukuri simubeye ntabwo natwerereye amafaranga njyewe nagize ikibazo cyoroshye cyane ikibazo rwose ndavuga ariko kujya gutwerera siriro n'umugabo nawe ukomeye cyane umeze neza muri financially n'umuntu umeze neza cyane kandi sinarinzi ngo reka nkwereke siriro ndamuzi neza cyane nawe aranzi neza cyane ariko umugore we ntabwo muzi neza cyane nawe ntanzi neza cyane urumva ukuntu umeze noneho perezida Kagame umugore we ndamuzi neza ni wabo ndahazi ariko nanone perezida simuzi neza muzi nyine urumva hombe nkavuga nti ku ruhande rwa Ange kuko mu birori ye mu bukwe baraza kuri ruhande rw'umukobwa cyangwa uruhande rw'umuhungu niko bakomaza mpamba ko yaje mu kigali sinzi ngo byaje bite ibyo bintu ubundi ntabwo nari mbizi noneho nkatekereza nkavuga nti ubu ndavuga ko nagiye mu ruhande rwo kwa rwo kwa siriro cyangwa se bamurefu abana basaza ba janeti bose bitwa bamurefu kuko niko se yitwaga ndavuga ko natumiwe no kwa murefu cyangwa no kwa ntuza nicecekera ariko kubera ko n'amafaranga nari mfite njyewe sinatwerera nikubitiramo suti yanjye neza mbwira umugore nti turajya gutaha ubukwe urataha ubukwe se bagutumiye ntige ibitasiri hari hari ukuntu umugore wanjye nawe atari umuntu muto cyane ariko ntabwo bari bamutumiye iyo utumiye amaronga uba utumiye n'umugore otomatikali hari aho mugenderaho n'abo bakorana bakavuga bati dutumiye amaronga ariko nkamenya ko ari uko bakorana n'umugore nabo ukuntu noneho ariko jyewe ubu noneho nibyo bari batumiye for sure ariko sinzi niba naratumiwe na ba eme ni musaza w'umugore wa ni musaza wa nyirarume wa Ange naba ni nkavuga nti cyangwa se hano naba natumiwe na ndenge y'ingoma cyangwa se wenda na murumbu na wari force cyangwa noneho ndagenda sinatwerera mbabyungukiye ntabwo nabyungukiyemo sinabyungukiyemo ariko nta n'amafaranga nifite ariko ngenda nambaye neza ndagenda rero nari mfitiyemo kandi ndabutaha ariko abantu babutashye n'abana bose kureba nyine bakumva ko uri somebody kuko bwatwaje ntabwo wapfa gutumira gusa ariko umuntu abwiraga ko mvuye mu bukwe bwa kwa abanyarwanda ni kubona opportunist cyane nkawe yakubwiye ngo avuye mu bukwe bwa Bertrand akubwira ko avuye mu bukwe bwa Ange aho yakubwiye ngo avuye mu bukwe bwa Siriro bwa ndege y'ingoma avuge we kwa perezida rero kwavuga Kagame kugira ngo atumvikane utakaye muri ni uza kubyihitira bavuye ku bukwe bw'ubwa rero kwa perezida Paul Kagame cyane izi harimo bya bintu byo gucinya inkoro rero bya opportunism n'imico ya iri hypocritical ku buryo ugomba kumenya ngo ndabigira gutya nkabigira gutya nuko rero umwana w'umutambyi niberaho niko nibereho ni uko ngushubije umugari ikigari gino cyawe kiba ari kigufi sima nshaka kurondogora cyane ubutaha wenda uzaze uvuga uti noneho tugiye kuvuga iby'ubukwe tuvuga iby'ubukwe tugiye kuvuga iby'igitabo tuvuga iby'igitabo tugiye kuvuga iby'uburyarya tuvuga iby'uburyarya tugiye kuvuga iby'akayizari
tubwi bya kayizari abo bantu bose cyo nabagira hinama cyakora turangiza niba koko uri umu apote kora ku buryo ukorera uwiteka hanyuma imana igikuri bimwenyure niba uri uri minister ba minister we ukorera igihugu urahembaga bimfura rwose urijyayo ngayo arahagije ube satisfied ube uriziki ariko niba ushaka indonyi vamo anucuru ari umugabo w'inshuti yanjye abwiza kumubwira ati ntabwo waba umucuruzi utiba nubwo yitanga isambu araseka cyane ati baro wowe ushaka kujya ugitanga isambu n'ubundi ntabwo wabyemera none ariko ubwo twariganiraga niba ugiye gucuruza mu birombe jyamo ucuruze rwose ushaka amafaranga nawe niba uri maronga uri mwarimu igisha wandika ibitabo ubaho ngaho wo kuvanga ibintu kandi uwiteka twese nuko urazatugirira neza icyangombwa ni ukuba niba uri patriote ba patriote ndarumva ibintu byinshi kwishyira public cyangwa ni ngombwa kubika mu mutima wawe ko public yo twasanze public iyo ukunda igihugu kandi ubwo akunda igihugu ngo uceceke urabirwanira rwose nkanjye nge ndirata rwose ndo kwishobora nge wayino ama patriote ntabwo wa hari ibintu ntakora rwose bi gusa ikibi harimo n'ababeshya bagenda bashaka indonke ku mugari wa nuse aya ngo ngiye nguriya ngo yanga igihugu wowe ugikunda ute degree thermometre turapimira kuri imirongo ingahe upimye ubu ngubu upimye hano wamenya ko ndwaye malaria cyangwa ndwaye kuko umuriro urazamuka uwo muriro wo gukunda igihugu ntubabipimira hehe ibyo ni ibintu twaganiraho ubutaha ariko niba ukunda igihugu wikorera hari akaririmbo wenda sinshaka gukorera abami babiri ntugakomerera abandi babiri kuko amuha hitamo icyo ukora naho kubigira public by'ikintu wemera urakemera kandi ukacyerekana nkanjye nibyo nakubwiraga rwose na ya telefone ikiremo ni ukuri umuntu wese wumva akunda igitabo akunda abana akunda ko abana basoma akunda umuco wo gusoma nge rwose azanwerere ni ukuri njyewe ntabwo mururumba mbifitemo njyewe ndabicapisha nkabiha abana ku buntu aze rwose ajya aze no gukora na wediti ariko nkabicapisha ko mbere nabyanditse babikunze nkabibaha ni ukuri bakanezerwa nanjye nkaryama numva nezerewe ngicyo cyo twita public so ndabivuga public muri banda bose ni ukuri bazabyitabire ndababwiza ukuri njye ndi imfura ntabwo najya muri ibyo by'indonke neva I'm not the kind. Kandi unandebye urabona se nari imfura sha ndabona dusa turi imfura. Yes, murakoze cyane reka nshimire maronga twaganiraga reka mashimire namwe mudukurikiye twizere ko mumeze neza kandi reka tukubwire wo kunda igihugu nyine ugikunda nta buryarya nta bindi ugamije cyangwa wumva kuri bwakire ku bwo wakunze igihugu nyine ugikunde kuko wifuza iterambere ryacyo niyo ngingo twaganiragaho muri hangana abo twakomerekeje mu buryo bumwe cyangwa se ubundi namwe abo twubatse Imana ibaho umugisha cyane murakoze yubabwira padata yaravugaga ngo uwiteka abamwenyurire ndagakunda cyane ndabivuga abantu basiga babwira ko umwana w'umutambyi uwiteka abamwenyurire uwiteka abamwenyurire yes murakoze cyane